hano ahangaha naho nta kibazo. Tugiye kugenda dukore na demarage ari nacyo kizami cya nyuma gisigaye. Tugiye kugenda demarage yo turayikora ahantu hazamuka. Ubundi nayo amabwiriza agiye gukora uko wakoze ibindi bizami niko n'ubundi bigiye kugenda gukurikiza n'ujya no gukora n'iyo demarage. Bwa mbere ushobora no kongera kubikora bwa kabiri, yego ngaho genda. Murakoze rero kudukurikirana abavandimwe kandi inshuti zacu. Nk'uko duhora tubabwire, ufite icyifuzo cyangwa se igitekerezo ushaka kuduha, watwandikira kuri nimero ya WhatsApp 0788535 75, cyangwa ukaduhamagara. Ushobora no kutwandikira kuri Facebook, Instagram, aho hose uzatubona. TikTok turiho, Ubwenge Driver, turabakunda cyane. Ciao, ciao.